Sibo tuvuge kutari wambonye kutari ntabwo nari nakubonye rwose neze kukatugirigiriya wawe so kujya hanga ugiye nyine narimvuye pfingiye ntiwamenya hanyuma nepfi rero naringiye nyine ubwo ni kwako hanyuma se ndimba ihene yanjye ni kubona yiguze kuki utayinzana icyumweru ntigishize ihene se ese ntabwo z'ibibazo nagize reka da narwaje umwana umwana mu bitaro ararembye rwose meze nabi ntabwo twigeze tubimenya ariko ntabwo twigeze tubimenya rwose ntabwo waturenganya hanyuma se kurwaza umwana n'ihene yanjye bihurira ni ihene si mugemurira ni ihene murwaje bihurira ariko wa mugana ubwo wabuze akanya kubera kujyayo wa mugana ugiye mu rugo se tujyane niyo ngiye noneho twajyana nkayifata rero fasafase ihene ihene ugira ngo mbona ushaka kudidimanga ntayo ihari se kirango se ihene irahari ntayo ihari ntuze niye muganga uyu muvura umwana ihene yanjye niyitera se kirango se hari aho ngo ukinze se singiye iki kiziriko ikiziriko se iyo niyo ihene utenga se nyine urumva nabuze uko mbigenza ihene mvuye kuyigurisha ngo iki mvuye kuyigurisha da ngurishiriza ihene se hari ifaranga ngo usigayemo nyine nabuze uko mbigenza nagiye kuyigurisha nyine nyamuri ikibazo ukabivuga ubitondekanya nta no gutegwa ariko se papa sava urabona nari kubigenza nte kundi nari kubigira nte umuntu ufite umwana mu bitaro ese ubwo ni uko umuntu abana n'undi ese ubwo ni rwo rukundo ufite nta no kungirira impuhwe umwana wanjye ari mu bitaro kuba uriho umwana wawe ari mu bitaro se ukangurishiriza ihene nari kubigenza neza wigeze ubimbaza se ngo umbwire uti umwana wanjye ari mu bitaro amafaranga yabaye make ngurisha ihene tuzarebe uko tubyumvikana warabimbwira ntabyo nakubwiye none se urirakaza gutyo wibyimbya urumva ufite ijambo muri ariko nta kundi nari kubigenza oya ceceka nta jambo ufite muri iki kiganiro nta soni nta kundi wari kubigenza erega watereye hejuru wabyimbye warakaye watukuye amaso umbwire ubusa uravanga amadosiye njye nkeneye meranje y'amadosiye mu munuzi uravanga bizinesi ihene yanjye n'umwana wawe urwaye urantontomera bihuriye he nta soni ku buryo noneho urwaza umwana ukagurisha ihene ya papa safa n'urwaza umugore bivuze ngo uzajya kugurisha ibirunga by'u rwanda n'ingagi zibirimo ubifitiye uburenganzira wowe ntarekoye urabona uko ubyimbuka ubwo noneho n'urwara rero uzashaka abakomisiyoneri uti niko se abakomisiyoneri niko mwa bantu umwe mwaje nk'aba mfite ikiraka mfite igihugu ngurisha bati ikihe nyine u rwanda narushyize ku isoko wowe urampereza ihene yanjye urampa ihene yanjye